Ayant droit, veuillez avancer et prenez place s'il vous plaît. Non pas sur ce banc populaire, pas sur la chaise. Installez-vous dans ce fauteuil. Pour les toilettes, c'est au fond à droite. Ayant droit, veuillez patienter. Il est 8h et des poussières. Le médecin ne va plus tarder. En attendant, voici des journaux. Hey, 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 en droit. Hey, yo, pitié pour nous. Pitié pour nous. Nkora ku banyapolitike hari n'igihe hari izo nsohora zitavuga kuri politike. Ndavuga urugero hari ibombo nakoze kuri Kagame yigisha abantu ikinyarwanda. Noneho Kagame ngakina, Kagame akavuga ijambo akasubirishamo cyangwa se nanjye nkabivuga. Bivuga ngo nubwo abantu akenshi baba bumva umunyapolitike, ariko umunyapolitike avuga ubuzima busanzwe bw'umuntu. Umunyapolitike avuga ibijyanye na siporo, avuga hari ibintu byinshi bibaho. Nk'ubwo ndimo nteganya kuzakora bombori ivuga ku bijyanye n'ibyo Kagame yavuze muri siporo. Ahandi yavugaga ati mu Rwanda nta mupira dufite, ati nibenda bazabivemo. Urabyumva? So rero hari bombori nyinshi dushobora gukora kuko ubuzima bwacu tubamo buri gihe ni bombori. Bonne nouvelle, le docteur est dans son cabinet. Les entrées, il est tout à vous. Et prenez le temps qu'il vous faudra. Comprenez donc que nous on est là pour vous aider, pour vous assister. Et quand vous aurez tout arrangé, prenez la porte de service. Hey, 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 en droit. Hey, yo, pitié pour nous. Pitié pour nous. Ayant droit, ne vous tracassez pas pour cette foule qui attend dehors. Vous savez, tous les jours c'est ainsi. Et je vous dis, on fait ce qu'on peut. mwamwumve rero ni bombori rero muri iki gice cya kabiri. Noneho aratuganirira atubwire inkuta adashobora kurenga muri bombori ye n'urukiramende ashobora gusimbuka. Aho ngaho niho dukeneye kumenya ese bombori ashobora gusimbuka inkiramende zose, ari urukuta adashobora kurenga se yihaye cyangwa se abantu bamuhaye. Niho tugiye kumva mu kiganiro rero cya kabiri, igice cya kabiri cy'iyi bombori na bagejejeho mu gice cya mbere ibyerekeranye n'umwirondoro we, ibyerekeranye n'impano ye, aho ikomoka n'ukuntu yagiye ikura. None muri iki gice cya kabiri araduhishurira aho ahagaze mu byo ashobora gukora n'ibyo adashobora gukora. Hanyuma noneho turasoza twibaza tuti ese utu dukoryo nk'uko i Kigali bakunda kubivuga, ese hari urubyiruko rushobora kuba rufite izo mpano cyangwa ruzatwereka ibindi tutarabona? Reka tuze kubyumva muri bombori atubwire uko abibona, n'uko abona politike, n'uko abona abashobora wenda kuzana utundi dushya cyangwa se batuzanye. Ni bombori rero igice cya kabiri. None bombori rero urumva yuko nagashyashya ubuzanye, ni ubundi buryo bwo kubona ibintu, ni ubundi buryo bwa sosiyete, imitekerereze igenda ikura nyuma y'intambara nyine ari amahano yagwiriye igihugu cyacu twita ku nyungu za politike bise jenoside, bakongera bakagoragoza jenoside yakorewe abatutsi. Ubu ngubu bikaba biri bifata izindi ntera, bashaka no gushyiramo jenoside yakorewe n'abahutu. Niki ntago tuzi aho bizagarukira. Ngiye mbyita
bafite amahano ndengakamere yagwiriye abanyarwanda bose, abahutu, abatwa n'abatutsi ndetse n'abanyamahanga. Twagiye twunguka utuntu dushyashya mu itangazamakuru nubwo ryakoreye mu bihe bitoroshye. Urumva nk'iyo nyine wazisi watangiye utwo tuganiro dusetsa, hari nka mu musesi ibyo twagiraga ibimbabaza, icyo yari page ya buri cyumweru rwose ya Kabonero Charles Kabonero ni yandikagamo. Hanyuma noneho hari page yanjye yasohokaga buri gihe ku page ya 7 y'umuseso ubyumvute. Hanyuma maje guhunga Gasana Dasi iyo page aravuga ati ntago twayireka, noneho ahindura izina aravuga ati uko mbyumva, ariko ubu noneho twashyizeho ikiganiro uko mbyumva ubyumvute. Urumva nge na Gasana twarongeye turihuza. Hanyuma noneho hari n'indi page yari ikomeye cyane, izina ntago ndimo kuryibuka neza, ariko uze kunyibutsa, yavugaga ibyerekeranye n'ibintu bya sexuality, n'ibyerekeranye n'imibonano mpuzabitsina, byayitaga ruki. Ntago ndibuka yuko niyo nteze niyo wayandikagamo cyane, n'uwitwaga Manu, ariko niyo nteze nawe Imana imwakiriye mu bayo namenye ko yatabarutse. Donc iyo page nayo twavuga yuko twabaye ndetse n'umusemburo w'abantu, nubwo ngiye bitari mu ntuza yanjye ntago nigeze nandikamo, nta nubwo rwose byari muri specialite yanjye, ariko twabaye mu bantu batinyutse kuvuga, kuko twabonaga ibyo bintu by'imibonano mpuzabitsina uko bikorwa, uko abantu babigira gute, kandi biyenyegeje. Turi mu bantu bateye n'amabuye, ndetse batubwira yuko nituzongera kujya twandika iyo page bazadufungira ikinyamakuru. Turagomeza turwana intambara. Ubu noneho urabona ahantu bigeze, uretse ko babihaye n'indi sura, basigaye twebwe twabivugaga mu kinyabupfura, ariko ubu ngubu basigaye bajya ku karubanda bakavuga ibyo bintu ku buryo butubaha umuco nyarwanda. Iyo page ni rwubaka hari cyangwa iyo page ndabyibuka, niyo n'abakora biriya biganiro bajye bamenya yuko ari twebwe mu museso twabaye rubimburira abandi nyine mu gutinyura abanyarwanda kuvuga ibyerekeranye n'imyororokere mpuzabitsina yabo n'uburyo byakoreshwa mu buryo bwubashywe, uretse yuko twebwe icyo gihe baturebaga nabi. Hari n'ibindi rero byagiye biza, urumva nyine Mapengu niwo wari ugezweho mumvaho, nta mukozi wa leta, nta muturage wo muri Kigali utarasomaga Mapengu. None nawe uzanye noneho bombori. Iyo bombori rero wazanye nyuma ya Wazisi gazeti, wakubaza ngo wavuze uti nyuma y'icyo kinyamakuru nyine Karibu wahawe ibihembo. Ni ibihe bihembo wahawe muri Karibu? Ntibatari ibanga. Hanyuma noneho hari n'igihembo wahawe muri biriya by'umunsi mukuru bitwara Ingabire. Nibyo again nabonye ibihembo, natangiye kubona ufite ibihembo ngeze hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Sinzi impamvu bijya rimwe na rimwe binambabaza, kuko twakoze itangazamakuru mu Rwanda ryari rifite impact cyane, ariko ugasanga ko yakuje dukora abantu nibabiha agaciro, wa mugari n'ibyo bihembo nibihe byaboneka. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabonye igihembo nk'umuntu watangije ikinyamakuru cya Karibu News, nk'umuntu wazanye initiative, nk'umu-entrepreneur, sinzi uko babivuga mu Kinyarwanda, nka rwiyemezamirimo. Icyo gihembo nakibonye muri 2016, najyawe n'ikigo gikomeye hano gikora ibijyanye n'ubucuruzi, kubera ko babonaga ko ari umusanzu wundi nzanye mu rwego rwo kugira ngo abitwa bimukira cyangwa se impunzi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagira uruhare mu iterambere. Noneho nza kuza kubona ibindi bihembo birimo nk'igihembo nahawe n'umuryango urwanya ibintu bijyanye n'ivanguramoko. Icyo gihembo nakibonye muri 2018, kubera ko babonaga uruhare rw'iki kinyamakuru. Hari ibindi bigo bitandukanye byagiye bima ibihembo, hari n'amarushanwa twatsinze mu rwego rwo
gukora ibijyanye n'imishinga mishasha ituma abantu bashobora kwisanzura no kuvuga icyo batekereza. Yenda ntabwo nabironderera ukabibona mu rwego rw'itangazamakuru cyangwa mu rwego rwa biyemezamirimo. Rw'itangazamakuru na rwiyemezamirimo. Yego. Hanyuma mu mwaka washize nibyo wari ubikomojeho, nabonye igihembo cyatanzwe hano ndagifite iwanjye ubu ngifite mu ntoki. Cyatanzwe n'icyo bita Réseau International des Femmes pour la Démocratie et la Paix. Iki gihembo nakivanye mu mujyi wa Montreal muri Canada muri 2019. Kikaba cyarahawe mu by'ukuri cyatanzwe n'uyu muryango w'aba bagore baharanira demokarasi n'amahoro, bahereye ku biganiro nakoreraga radiyo Urumuri, ibiganiro babona ko bishobora kugira impact mu bijyanye na demokarasi ndetse n'amahoro. Bivuga ko aba bantu bateye imboni bya biganiro bitandukanye, ariko ngo ni umunyamakuru mu myaka mikeya. Yego nibyo, no yego ibyo nabyo birimo. Yego noneho ariko gira gutya bakajya hirya no hino bakareba bakavuga bati ninde muntu tubona ukora ibintu kuko bishobora bijyanye n'ibyo twifuza ko abantu bageraho. Icyo gihembo barakimpaye mu rwego rwa radiyo Urumuri nanakorera, nongera gushimira cyane nabo dukorana kuri radiyo Urumuri. Ariko ibi nabyo byatumye y'amaso nari ntangiye kugenda ndenza u Rwanda yo kuvuga ngo ntabwo nagombye gukomeza kureba ibibera mu Rwanda. Naravuze nti ngomba kongera imbaraga mu byo nkora no mu byo nagombye kuba nkorera abanyarwanda. Nicyo cyatumye rero iyi bumburi ubona nshyiramo imbaraga. Buriya n'ibindi biganiro dushobora kuba utazi ko yagira mu ruhare ariko bisohoka ku mbuga nkoranyambaga kandi bifasha baba urubyiruko baba n'abanyarwanda muri rusange. Ibyo ndabizi, hari bimwe na bimwe nzi ufitemo uruhare, cyane cyane iby'urubyiruko ndabizi ibyo, ariko ntabwo ari umwanya wo kubivuga. Ba nyirabyo babiyobora, niba twemera tuzagira n'ikiganiro rwose cy'urubyiruko, hanyuma dushyiremo na bombori, dushyiremo na uko mbyumvute, dushyiremo n'amapengu naza, twisanzure. None utubazo tubiri imbere yuko dusoza ikiganiro cyacu. Akabazo ka mbere, urabona impano yawe ni impano y'ubukorikori, ibyo bintu nyine byo kuvuga inkuru ziciriritse kandi mu magambo makeya kandi mu mvugo yoroheje buri muntu wese yumva. Wakubaza nk'akabazo nti ubu wiyumva nk'umunyamakuru, journaliste politique, umunyamakuru culturel, umunyamakuru generaliste, no kuvuga w'inkuru rusange? Ikintu wiyumvamo ni iki? Uri umunyamakuru wa politiki, uri umunyamakuru wo mu gisate? Hari umunyamakuru economique wibanda ku bya ekonomi, umutungo, wibanda ku mitekerereze y'abantu, wiyumva mu ruhe rwego? Rero kubera ko maze igihe kirekire mu itangazamakuru nakoze wenda urumva ibyo nibyo twabashije kuba turagiye nkora ibintu byinshi. Nakoze ibijyanye na siporo, nakoze ibijyanye na entertainment, nagiye nkora ibiganiro byinjira mu baturage tukavugana tukaganira, mugasangira urwagwa bakakubwira kajya hehe. Nakoze ibyatangazamakuru rikora mu nguni zose. Ariko mu gusubiza ikibazo cyawe, nakubwira ko niyumva nk'umunyamakuru w'umwactiviste, umunyamakuru uvugira rubanda. Yenda bari ko mbivuga, niyumvamo ko ndi wa muntu. Hari ikiganiro nigeze kugera kuri radiyo cyitwaga Isaha mu Mategeko. Icyo kiganiro ndabyibuka ko nakigize nyuma y'amahugurwa twahawe ku bijyanye n'amategeko y'umuryango mu Rwanda. Mu cyahoze ari Ruhengeri. Noneho umuntu waduhugura agatubwira ukuntu itegeko ku bijyanye n'ingwano mu Rwanda ryavugaga ko umuryango w'umugabo ushobora gutanga inka cyangwa se equivalence y'ibihumbi 15. Urumva iryo tegeko ryagiyeho muri za 70 cyangwa muri 68 niba ntibeshye. Ariko wagereranya muri 2007 ukibaza uti koko byari bikwiye ko iryo tegeko rigomba kuba rikiriho. Kareba nkavuga ni
dukeneye ijwi rituma abantu bamenya amategeko nayo bibwira ko bazi ariko ugasanga ntibayazi tukazajya tubwira abantu amategeko kwayo kuko akenshi uzasanga abadepite bajya gazeti ngo irimo amategeko ya nayo ariko ntabwo bagira contribution ihagije mu gutuma abo bayasohoreye ayo mategeko bayamenya. Noneho mu zindi domaine zitandukanye hari ibintu abantu baba bakeneye kuvuga, hari ibintu abantu batinya kuvuga, hari ibintu byabaye situno no byabaye mu Rwanda ubona abantu bavuga bati ibi ni bivuga ndakoma rutembere uwo murongo twagombye kurenga. Ngero nkibona cyane nk'umuntu navuga ko ngamije kugira ngo tuvuganire abadafite ijwi ryo kuba bagira icyo bavuga. Ube umwactiviste uvuga uti aho ntuye abantu tuturanye babuze amazi, ubivuge kandi bigira icyo bihindura. Hari inkuru twagiye dukora nyinshi zigahindura ibintu, ntibibe ko yenda mu gitondo perezida wa repubulika ngo ukahindura guverinoma ariko ukabona wavuze ikiganiro kuri radiyo ukajya kubona ukavuga uti ibi bintu reka nzarebe niba hari ikintu abantu bazabitekerezaho, ukabona nka nyuma y'amezi 2 ukabona barabihinduye. So rero itangazamakuru dukora ni iryo guhindura kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza mu muryango cyangwa muri community tubarizwa. Niyo ni nayo mpamvu mvuga ko nashyizeho bombori bivuga ngo umuturage ntakumve ko njya mbona comment z'abantu bashyize kuri YouTube ahantu bicisha cyane cyane bombori bati murasebye umukuru w'igihugu bati no ntabwo aricyo ngamije, nta kintu mpfa na Kagame nta na gitoya, nta nicyo nshaka guhindura kuri Kagame mu gitondo ariko abantu bumva uwo ari we. Donc niba umuntu yatekerezaga ko perezida wa repubulika ari uyu nguyu unamenye ko hari ibindi umuntu ashaka kumubonamo mu ishusho, kuko tugira ikibazo cy'uko umuryango nyarwanda buri gihe bakubwiye ngo umugore ni mwiza wumva ko buri umugore ari mwiza, ntabwo ushobora kuzatekereza uruhande rw'umugore ushobora kuba atari mwiza cyangwa umugabo utari mwiza. Ni byiza ko rero tuzana izo ngingo zitandukanye tukaziganiraho kandi ntizigire uwo zikomeretsa. Semana nimbyuka mu gitondo ngagukoraho bombori uzanga bizanshimisha cyane ariko se nk'ubwo uko nyine bombori umaze iminsi ukora kuva ntangiye kumenya iyo bombori abantu babimenya buri gihe nyine ni hagati ya Kagame n'abantu bari mu gihugu. Mu kanya turumva ndetse na bombori iryoshye cyane wakoze hagati, wahitamo inziza iyo wumva ifite ubutumwa bukomeye ku banyarwanda ari iriya ya Kagame na Barafinda cyangwa na Nkurunziza. Urashaka ko twumva ihe mbere na mbere uko nkubaza ikibazo? Yarushaho kuba nziza. Reka tubanze tuyumve noneho nkubaza ikibazo cyanjye. Yego. Bombori ikiganiro cya radiyo Urumuri. Witwa nde? Nitwa Usubiza uti nitwa kanaka. Murakoze, nitwa Intore zirusha amanegeka. Ese nabivuge boss kundeba se? Witwa nde? Ni Barafinda Sekikubo Fred. Uvuge n'icyo ukora kundeba se? Nje ndi umunyapolitike utarya imeno. Urajya he? Usubiza uti ndajya. Naringe nyine guca. Usubiza uti ndajya. Nyine urumva? Urajya gukora iki? Usubiza uti ndajya kugira nde? Naringe gucuruza amamesa. Nibwo nyine mise mpura na Barafinda ambwira imigabo n'imigambi y'ishyaka rye ryitwa Ruda. Barafinda rero dore ni wo mwanya wo guhita umubwira icyifuzo cyanyu, ngaho uhita umubwira rero. Urumva tushaka kuhindura ibigoye mu Rwanda, tubihindura ibigori tugaburira abashonje tutitaye kuba bashonjesheje. Ibyo Barafinda kubwira ni ukuri rwose. Tuhishura ukuri, ikinyoma tukikubite hariya tekinika ryo kubesha, bamanika amaboko hejuru n'amaguru hejuru, amabuno bakubite hasi ngo ba. Barafinda rwose ibi ni umunyapolitike twari dukeneye.
ese barafi mubwire na cya kibazo kindi dufite wenda nacuruza amamesa yanjye agashira. ubu tugifite abaryi benshi mu gihugu kandi abakozi ni bake. Cyampagurukije urumva nta mikino irimo. Ni impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda, 200 ku rwego rwa Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. kubera iki? Ubaje ikibazo cyiza cyane ahubwo wagira ngo wize Harvard University. ariko barafi nawe ugira kagukabya musubiza ikibazo kubajije. Icyo kibazo nzakijyana mu ishuri hanyuma abanyeshuri bagihereho. ariko barafinda uzi gutanga ibikuta. ariko rero barafinda gabanya ibintu byo guterana ibikuta umubwire ikibabaje abanyarwanda. Ikibabaje cyihutirwa no gukora imisoro ku butaka gakondo kanani y'abanyarwanda. Icya kabiri no gukora imisoro ku mazu n'abakene badafite igishoro cya miliyoni 6 tugasenya ari amagereza yose. ariko rero barafinda nawe jya ugerageza kuvuga uciye bugufi. uyu ni umuyobozi ukomeye w'intore zirusha intambwe. Birumvikana ni uguca bugufi nk'ikabutura tukigira abarezi kandi turi abarezi. Uca bugufi nk'ikabutura bakakwibeshaho. Noneho bo bakigira inyaryenge aho ukazaba kasoza ukuri. guca bugufi nk'ikabutura. barafinda gabanya amagambo gabanya no gusakuza. n'abandi basakuza ikindi rero barafinda gucisha make dore uyu ni wafashe iki gihugu. Ngo yafashe igihugu yagikuye ku banyamahanga. Ni ikinyamahanga yabohoje ku buryo yakifatiye ku giti cye. Igihugu ni cy'abanyarwanda. N'utarubizi abimenye. Usibye no kubimenya banabimenyere. Igihugu ni cya buri munyarwanda wese agifiteho sheya. kandi nukomeza kuvodavoda aragutera amapingu. Nje ni wanteraho amapingo ku maboko no ku maguru. Ubuta umwanya wawe w'ubusa ahubwo uba wigaragaza ejo nzakukosora. Nitujegajega muri politiki duhamye hamwe. reka niterurire amamesa yanjye ijye kwicururiza nkureke. bombori bombori ikiganiro cya radiyo urumuri. ni bombori ya barafinda nyine uvuga ati yacakiranye na Kagame. Barafinda yacakiranye na Kagame. Iriya niyo yanyuze cyane, niyo nyine tumaje kumva. Ndagira ngo nkubaza akabazo nyine k'amatsiko. Usanga ibintu byose abantu dukora itangazamakuru ntago biba bitworoheye, uretse noneho ko wazanye ubwo buryo bushyashya nyine mapengu nazaza zatubwira wenda nawe uko yabyifatamo. Usanga abenshi nubwo turi activiste nyine nubwo uvuga uti turi abantu baharanira inyungu ya rubanda, activiste niko byashatse kuvuga, usanga bashaka kudushyira bashaka kutwugamisha abantu bari muri opposition bari hanze cyangwa mu gihugu bo ni bake bashaka kutwugamisha, ariko nabo barahari kuko ntuza Frank yashatse kunyugamisha inshuro nyinshi ndamunanira. Ariko hanze ugasanga bo barashaka kutwugamisha bati mwagombye kuvuga gusa ibintu bitagenda neza kuri Kigali, ariko hagati yacu ibyo ntimugire icyo muvuga. Ibigaragara nuko nyine bombori wakoze zose ni Thomas nyine Padiri Thomas na Kigali birumvikana, twagira Mungu na Kigali birumvikana. Ubu ushobora kuba wafata akanya ugakora bombori hagati wenda ya Kayumba Nyamwasa na Rudasingwa, cyangwa se Kayumba Nyamwasa na Faustin Twagiramungu, cyangwa se FDI na RNC, cyangwa se nandi mashyaka ishakwe na partenariat intwari. Ibyo ushobora kwiperimeta, ushobora gutinyuka ukabikora mu bwisanzure bwawe. ahubwo se hariho wande komanda ngo nyikore muri iyo minsi.
oya bigomba kukuvamo, ntago ni wowe ugomba kureba, kuko twebwe nkatwe dukora itangazamakuru ku bundi buryo nyine, cyane cyane nko uko byumva ute, cyangwa se n'ibindi biganiro dukora tugacukumbura, ndetse nabo tukabatunga agatoki tukavuga tuti hariya ntago bishoboka, mwarengere, cyangwa se hari ibyo mwirengagije murareba inyungu zabo. Usanga badutera imboni bakavuga ngo ariko ngo mwebwe ngo mwasubiye i Kigali mukajya gukorana na Kagame. Wowe ibyo bintu byari byakubaho mbega, cyangwa se urateganya yuko ushobora no kuzakora nko muri ubwo buryo? Okay, reka mbivuge muri ubu buryo bwagutse. Bombori again ntabwo nyikorera kubera ko mvuga ibya Kagame gusa. Rwose unabyumve uhereye kuri iyi bombori ya Barafinda umaze kumva. Barafinda ni umuntu navuga ko witwa ko ari muto cyane, ariko si na muto cyane muri politiki. Rero gufata bombori hagati ya Kagame na Barafinda ubwa abantu bajye bumva icyo nshaka gushushanya. Ntabwo ushaka ko abantu bose baba bashushanya, ariko bumva icyo nshaka kugaragaza. Biragaragara umuntu usanzwe mutoya utera ubwoba Kagame. Yego, noneho akanavuga ati, akavuga ariya magambo kumvise ayo magambo yose Barafinda nkamuha iryo jwi akarivuga, Kagame nawe akazana n'umujinya we. Hari igihe muzumva azamuye Kalashnikov ati ndakwica ati ndakurasa. Biriya bintu ntabwo mbikorera kubera ko mfana Barafinda cyangwa oya. Buriya iyo njya gukora bombori hari ibintu byinshi ntera. Ugenda ntabwo najya mu bijyanye na tekinike kuko biranamvuna cyane. Hari umuntu ushaka kumva bombori mu minota 5 akibaza ko nayikoza mu minota 10. Hari igihe bombori ushaka kumfata n'amezi 3. Kubera iki? Ari amajwi uburyo mwumva kimwe arangora cyane kuyahuza. Arangora kuko nanjye ubwanjye mba ngomba kuyakina kandi nkakina nk'umuntu wari uraho ngaho. Noneho ngomba kubanza kureba message ngomba gutanga ni iyi. Ese uvugwa ninde? Aravugana nande? Byagenda gute? Birangira gute? Abantu message bavanamo ni iyi. Rero gusubiza ikibazo cyawe, giye gukora bombori hagati ya Kayumba n'undi wundi, cyangwa se undi munyapolitike wundi utavuga ubutegetsi n'u Rwanda, nagikora. Ariko ngomba kubanza kureba kuko kugira ngo nkore bombori ndeba ikintu cyavuye mu marangamutima y'umuntu, amagambo yivugiye ku giti cye. Niba Semana ubyutse ukavuga uti wagahunguwe Rubensi, nzagukura amatwi ngute mu kiyaga ntuzamenye niwagukuze, ukavuga ayo magambo, yewe nk'umuntu ukora bombori mfata ko kantu nkagakurura ngahita ngashyira hariya, noneho ngakina nkabwira ariko Sema ubwo ngubwo uzabumora iki koko nkanarira ye. Rwose ni comedy en politique. Exact. So rero ntabwo bimbuza ibingibi kuba nakora bombori ugenda reka nkumenera ibanga nari ntararivuga yenda ngo ribe in public. Ariko ndateganya gutangira gukora bombori no mu zindi ndimi, kuko ndateganya kuzakora bombori kora bombori kuri ba Trump abangaba, mu Gifaransa mvuga neza Igifaransa, mvuga Icyongereza no mu zindi ndimi ndimo ndabiteganya. Ibyo bintu mu byiteguye. Rero ntabwo ngamije kuvuga ngo oya rwose ntibizagutangaze mu minsi iri imbere ndateganya kuzakorana bombori z'abantu babayeho mu bihe byashize. Niwumva nakoze bombori hagati ya Kagame na Habyarimana ntibizagutungura. Urumva kuba nafata Habyarimana nagwipfiriye akaba atakira, ariko nkabibuza uyu munsi n'ibya Perezida Kagame ukiriho, urumva nabyo icyo bikoze. Kandi wubahiriza n'umuco nyarwanda, uwitabara ucyuzi ko tugomba kumwubaha nubwo wenda yaba afite n'ibintu bigize ibyo byose. Ndakeka ni ibintu nyine abantu ntago bajya batekereza, bo babona yuko waje wabyutse mu gitondo wakoze ngo ikiganiro wenda wasesenguye ukageza kure, cyangwa wakoze iyo bombori ukagira gute ati ariko yavugana biriya. Ntago batekereza imbaraga bidutwara, ntago batekereza gutekereza ati ndareba n'ibyo bintu d'ordre ethique, no kuvuga ati nubwo mvuga ibi ngibi ariko hari n'icyubahiro ngomba kanaka, hari imvugo yubashye ngomba gukoresha, ntakoresha imvugo nyandagazi. Reka noneho nkubwire nti
uzadukorere na bombori mu itangazamakuru hagati y'itangazamakuru cyaba ari iryo hanze y'igihugu muri diaspora cyangwa se hagati y'itangazamakuru riri imbere mu gihugu na diaspora kuko nabyo nkeka yuko byadushimisha cyane. Ubundi nta kintu na kimwe kitavamo bombori. Yenda uhereye ku buzima nawe wenda uba ku mugabane w'Uburayi ndabizi ko tuba twikorera amakarito ko nabonye baduhamije ko twikorera amakarito ndetse kujya nikorera amakarito ushobora gusanga nikorera amatafari ibyo ni ibya renise ngiye ntabwo njya nikorera amakarito na ya renise ngo kuko bavugaga ngo wikorere amakarito ariko imwe cyangwa ebyiri uyajyane muri renise ngiye ntabwo nyajyanamo komeza. nshobora kuba nikorera amakarito nshobora kuba nikorera amategura cyangwa amatafari ntabwo mbizi ariko icyo nakubwira ni uko umwanya ubundi njyewe nshobora guproducinga bombori buri byibuze buri munsi ibyo nabikora kenshi mu bintu bijyanye na politiki nibyo nshobora gukora na bombori mu bijyanye na religion ni urugero nicyo nibazaga kubera yuko tukuzi muri bombori politiki kandi niryo jambo ryakunze gukoresha cyane mu itangazamakuru cyane iyo uvuze ngo bombori uhita wumva politiki umva ko ibintu byacitse muri politiki ariko gusa ntabwo ushobora kwibaza mu byerekeranye n'umuco ko ibintu bishobora gucika ntabwo ushobora ibyerekeranye n'imyemere ko ibintu bishobora gucika naho ngaho tugira ngo tuzagura amarembo ariko ntabwo bikiyabwa burya na bombori akenshi nkora ku banyapolitiki hari n'igihe hari izo nsohora zitavuga kuri politiki ndavuga urugero hari bombori nakoze kuri Kagame yigisha abantu ikinyarwanda noneho Kagame ngakina Kagame akavuga ijambo akansubirishamo cyangwa se nanjye nkabivuga bivuga ngo nubwo abantu akenshi baba bumva umunyapolitiki ariko umunyapolitiki avuga ubuzima busanzwe bw'umuntu umunyapolitiki avuga ibijyanye na siporo avuga hari ibintu byinshi bibaho nk'ubu ndimo nteganya kuzakora bombori ivuga ku bijyanye n'ibyo Kagame yavuze muri siporo hahandi yavugaga ati mu Rwanda nta mupira dufite ati nibenda bazabivemo urabyumva so rero hari bombori nyinshi dushobora gukora kuko ubuzima bwacu tubamo buri gihe ni bombori ni amasahane akubitanaho noneho urusaku rudafite amajwi afite injyana noneho rugatama hose nibyo bita bombori kakofoni. Yego none rero dusoza ikiganiro cyacu mu minota 2 dusoza ikiganiro cyacu ndishimye rwose yuko tuganire na bombori mukunzi Rubens rero muri bombori akabazo kanyuma ngiye kukubaza uko ubona itangazamakuru muri ubungubu hari ibyo bita udukoryo i Kigali mu Rwanda babyita udukoryo ubungubu ngo utuntu tw'udukuru nk'utwo tuba tugezweho cyangwa ubundi buryo uzanye ubona mu itangazamakuru ry'u Rwanda niba warakubise imboni ubona turimo kugenda tujya mu nzira nziza yo kujyana n'ibihe aho bigeze cyangwa hari memetisme no kuvuga turakora uko bindi bigize urabona nko muri ibi bihugu tubamo hari nk'ahantu nyine nabo bageze kuri stade batakigira utuntu twa creativity ni duke cyane ugasanga nk'ikinyamakuru cyahoze gikora nka Canard Enchaîné ya kera niyo nakunda gusoma ndetse ndi mu Rwanda niyo mpamvu nakunze hari njyango na za Katuni n'Umuseso ugasanga nta tundi tuntu dushyashya ariko mu Rwanda nyine nk'ibyo bintu byo kuzana imvugo isekeje yo kugira gute ubona mu Rwanda cyangwa se muri Afurika y'Uburasirazuba muri rusange utwo tuntu twa creativity nk'ibi comedian politique cyangwa se hari n'abandi bafite utundi tuntu hari aho uzi ukuntu byaba bihagaze wenda tuvuge nko mu Rwanda iwacu cyangwa mu karere urikirana cyane itangazamakuru ryo mu Rwanda niba navuga ngo umunsi ku munsi cyangwa umunota ku munota kuko nta kibera mu Rwanda kinshika kandi urumva n'itangazamakuru ryo mu Rwanda rikozemo igihe kirekire bayemo
mu bihe narikoragamo nyiri mu Rwanda benshi bagiye barivamo, abahunze tumaze kuba abanyamakuru benshi cyane bahunze, kandi ibyo nabyo buriya mu Rwanda ntabwo bivugwa cyangwa hano hanze. Tumaze kugira umubare munini w'abanyamakuru bahunga, atari uguhunga kubera ko baje gushaka imibereho, ahubwo ari ukubera ko bagiye bagira ikibazo cy'uko umurimo bakora ntabwo ukoreka neza mu gihugu. N'abakiwurimo nabo usanga kenshi ari uguteraguza, ntabwo bawukora nk'uko bikwiye. Hari abo njya mbona bayobora ibiganiro, mu by'ukuri nkaba mbizi neza ko twiga igitangazamakuru nko muri za kaminuza y'u Rwanda, nkaba nzi uko yagombye kuyobora ikiganiro ariko ngasanga yakinyujije ku ruhande, nuko nkavuga ni nta konti. Rero mu gusubiza ikibazo cyawe, igihe cyose itangazamakuru rigakora mu gihugu kidafite ubwisanzure, nta hantu itangazamakuru rishobora gukora neza, ntabwo bikunda. Noneho iyo hariho ubutegetsi bw'igitugu, nk'ubwo ndakubwira ko nasohoye iriya nkuru yareba mu ngo Mathias amena telefone, imijugujugu natewe Imana niyeze. N'uyu munsi hari rimwe na rimwe tutavuga mu itangazamakuru cyangwa se tuzagira n'igihe cyo kuvuga. Hari igihe wataraga inkuru ukajya kubona ukabona barakubwiye bati iyo nkuru ntuyisohore. Hari igihe wacaga ahantu bakakubwira bati bati tuzakumena umutwe. Ibyo bintu iyo bikiri mu gihugu ni ikibazo gikomeye. Ibi rero mu buryo bwo gutangaza inkuru zidasanzwe noneho nabyo ntibishoboka. Noneho no mu Rwanda n'ibyo wambazaga ntibikunda kubera ko ibombori nakubwiye ntabwo nashobora kuyikorera mu Rwanda, nashobora kuyikora nkibona hagati y'ibikuta bine rwose ibyo ngibyo ndabizi. Kuko ndibuka ko no mu kiganiro nigeze kukubwira nakoraga kuri radio 10 cyitwaga Byabuze, hari abantu bigeze kumenesa rwose barambwira bati ibyo bigambo wiri kuvuga tuzakumena umutwe rwose barabimbwira urumva. So rero ni ikintu kibabaje, ni ikintu giteye n'agahinda, kuko mu Rwanda bakubwira ko ngo ibinyamakuru mbere ya 1994 byakongeje urwango. Ega ntabwo bihakana ko hari ibinyamakuru byakongeje urwango. N'uyu munsi hari ibikongeje urwango kurusha bya bindi bya 1994. So qui est dommage. Ariko ugasanga bitewe n'abo bikorera barabireba bakavuga bati nta kibazo. None se uyu munsi tuvuga ko mu Rwanda nta rwango rugihari? None tuvuga ko uyu munsi mu Rwanda nta bwicanyi bugihari? So rero abashaka urwitwazo rwo rwose, itangazamakuru iyo rikoreshejwe neza hagakoreshwa n'amategeko agenga itangazamakuru n'amategeko agenga igihugu muri rusange, nta gihe na kimwe cyatuma itangazamakuru byaba utudukoryo twa ba mapengo ba bombori bwana sinakubwiye kutwiye dukina n'amakinamico muri za centre culturelle franco-rwandais, hari aho twagiye dukina amakomedi. Ariko igihe cyose ugasanga uri bombaritse ngo nuvuga niwigana nyakuba ukagira ngo rwose uraba wacinga amabi. Ibyo rero biracyari ikibazo mu Rwanda. Ntabwo nakubwira ko uyu munsi hari intambwe, si no mu Rwanda gusa, ibihugu byose bifite ubutegetsi bushingiye ku gitugu, ntabwo bishoboka ko iritangazamakuru ryakorwa, nyamara nibyo rikenewe. None akabazo kanyuma dusoze rero, ubu ngubu hari abantu bashobora kuvuga bati ntago nzi niba barabikubwiye, ariko nzi ko twebwe babitubwiraga mu museso, ndetse harimo n'abangaba bari mu buhungiro. Reka mpere kuri RNC kuko nibo badufatiraga n'ikinyamakuru ku mupaka, ubundi bakaza kudutera hejuru bakadufunga, na baradasingwa bari bakayimba Nyamwasa nyakwigendera Karegeya, bavuga ngo turi itangazamakuru rya rutwitsi, ngo biracitse ngo nta yindi nkuru dushobora kwandika uretse biracitse. Na bombori hari abashobora kubifata muri ubwo buryo yuko ukunda biracitse gusa. Hanyuma noneho nkabihuza rero n'ikindi gice cy'itangazamakuru ry'i Burayi, iryo bita journalisme de fait. Ni ukuvuga ngo ikintu cyabaye urandika uko ikintu cyabaye, ariko ibindi byo hirya bakavuga ngo iyo ubizanye ngo ntago ngo ubugiye muri za emotion, journalisme d'emotion. Ubushize muri francophonie yari yateraniye hariya muri Cameroon, nubwo banyimye visa kubera Kigali nyine yari yabyitambitsemo, hari gutekereza ngo ese ushobora gukora itangazamakuru rigendeye ku byabaye ariko amarangamutima ukayivanamo.
nanjye reka nkubaza ako kabazo, journalisme rationnel de fait et journalisme d'émotion, bishoboka yuko wakora bombori amarangamutima zamva mutima uzigijeyo? Okay, mu gusubiza ikibazo cyawe reka mbere mu Rwanda. Mu Rwanda ndibuka ko urumva nabaye umunyamakuru igihe kirekire kuri radiyo, abaturage bakumva guhera kwa mbere kugeza kwa gatanu bakumva byibuze amasaha hagati y'abiri n'atatu, urumva ko baba bakuzi baba bakumva. Hari ibiganiro bitandukanye nagiye nanayobora birimo abaminisitiri, birimo abayobozi bakomeye muri leta. Hari igihe byabaga ngombwa yuko wirengagiza ukora ibyo rwose, ntabwo nshaka kubinyura ku ruhande, abantu tujye tuvuga ibintu uko biri. Buriya urambabarira, buriya nubwo turi abanyamakuru, nubwo dukora itangazamakuru, kandi ubundi itangazamakuru turizeho icyitwa n'ikanuzi, ntabwo mu by'ukuri njyewe n'abanyigishije itangazamakuru cyangwa nabumva no inspiration mu itangazamakuru, ntabwo waba ugiye kunyica ufite imbunda ugiye kunyica ngo nkubwire ngo ngiye kuvuga ibintu kubera ko ari kubishaka ngo cyangwa se kubera ngo nemere mfi. Oya, nagusaba ukanyemera simpe nkabivuga uko ubishaka ariko nkabona mvuye aho ngaho, noneho hazaboneka opportunity nkabivuga. Ni ibingibi ubona uyu munsi turi gukora, buriya kuba nkora bombori ni nko kwivura. Rero ndabivuga dans ce sens, hari igihe biba ngombwa yuko bitewe na tere ukorera aho ugomba gukora akazi nyine kubera kubisabwa, ariko atari kubyemera. Ibyo bibaho cyane mu itangazamakuru, ariko nanone ntabwo ari ibintu ushaka gushimangira ko ariko byagombye kugenda, kuko uyu munsi Semana turemeranya njyewe nawe ko ibyo tuvugira hanze y'u Rwanda uyu munsi niko bivugira mu Rwanda, nibyo uyu munsi ibyo tuvugira hanze y'igihugu ntabwo twabivugira mu Rwanda. Yego, nibyo ndi kukubaza yego cyangwa oya? Kuri njyewe oya. Ushatse kumbwira ko uyu munsi ikiganiro ukorera hanze y'u Rwanda, amagambo ukoresha n'abatumirwa ukoresha, waguha umwanya wicaye mu Rwanda uyu munsi nta kintu gihindutse, wakomeza kubikora uko ubikora? Nakomeza kubikora kuko nkurikije umurongo twakoreragamo mu museso, niba mubyibuka tugira aba polisi deni bakatujyana muri parloma bakatujyana muri ntuza, n'umurongo twari twarihaye kandi ndacyawukomeza. Jewe rero yenda nadukanyeho gato nawe, je nakoresha ijambo mu cyongereza avuga ngo I wish, nakwifuje ko ariko byagenze ariko siko bigiye, kuko je sinkubeshye. Uyu munsi bombori risohorera hano hanze y'u Rwanda, ntabwo nari kwisohora ndi mu Rwanda kuko ndabigize neza ko nabikubwiye ngo nari kwibona hagati y'ibikuta bibiri. Rero abantu bajye bumva context kwanza itangazamakuru rikoreramo. Hari inkuru najyaga nandika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nkandika kuri President Trump, mvuga nti President Trump turambiwe ABCD, habyandika n'uyu munsi birari ku mbuga nkoranyambaga. Izo nkuru ntabwo mushaka kuzandika ndi mu Rwanda kubera ko nzi ko mu Rwanda nzanditse nabyuka mfite aho nisanga. Rero cyangwa utakiriho nshobora kuwenda sindi ko nabivuga, nemera ko ibintu tugomba kubikora bitewe na context yaho turi, kandi dushobora guhindura ibintu byanze bikunze, kuko njyewe ntabwo nemeza ko na context n'uwuriwe, kuko n'uwuriwe kuko ndaguha urugero. Iyo nza kuba ntari umuntu wemera ibyo nemera, nari kuva mu Rwanda nkaza ngaceceka ngafunga ururimi, kuko hari benshi bagiye bava mu Rwanda bakaza kabatse n'ubundi ntacyo nyivuga bakicecekera. Rero nakomeje kurwanya iyo ntambara, kimwe nuko Semana warwanya iyo ntambara, kimwe nuko bagasana Didasi bakomeza kurwanya iyo ntambara, ahubwo ugasanga ahubwo biranakomeza kugira impact kurusha ko twari turi mu Rwanda, kuko ndahamya neza ko uyu munsi Semana bashobora kuba uri muri 1930 nubwo nayo bayishenye. Noneho aho kugira ngo ngewe nemere kujya muri 1930 ngo ndavuga gereza, na prefera ko nasohoka mu gihugu hazagenda gakomeza gukora ryatangaza amakuru kandi bigakomeza guhindura ibintu mu gihugu. Urimo urumva ndabyumva bitavuga ko ndi kamara mu gukora neza ibintu, ariko nge niko mbibona kureba aho ubikorera nabyumvise. Yes.
so rero wafata abantu bakavuga bati ba Semana bavuga ibingibi, ba Rubesi bavuga buriya iyo avuze ibingibi urenda akorana na FPR Inkotanyi, uzabivuga azabivuga uko byumva, njye mfite uko numva ibintu, Semana nawe ntekereza ko nawe ufite uko wumva ibintu, ariko nzi neza ko umusanzu wacu no gukora itangazamakuru byubaka igihugu cy'u Rwanda tukava mu byo twanyuzemo. Ahubwo ikibi kibazo ni inzira zitandukanye tubikoresha, kuko niba nkora bombori wowe ukabinyuza mu kuri kukuri, that's good. Ahubwo dukomeze izo nzira tuzageraho duhurira. Ariko navuga ko Semana na Rugeze bazakora ibiganiro. Oya ntago duhuje personality, ntiduhuje burya nkuko wabivugaga nyine, uravuga uti aho kugira ngo wenda umuganda nagombaga gutanga urangirira aho ngaho, wenda nakwirondereza nkawutanga mu myaka 5, atariko wenda wowe ubibaye nkuko nabyiyemeje, ati wenda nta nubwo wamara n'iminsi 2. Ndibuka yuko twandika bariya bagahima bafata amafaranga bakayishyira kuri konte za banyina, ibyo twarabyanditse mu museso kandi byari ibintu bikakaye. Dufata ba polisi ni ibintu bikakaye. Reka ngurugero Semana, kuko uri umunyamakuru, ndi umunyamakuru bimazemo igihe, uri mukuru wanjye, ariko twese dufite experience mu itangazamakuru twenda yewe. Reka nguhe urugero rumwe rworoshye. Umuntu witwaga Jean Leonard Rugambage, uramuzi, twarakoranye rwose. Uramuzi Jean Leonard Rugambage, twavuze ba Burasa, abo ngabo Burasa nawe yarapfuye, ariko urabizi ko Rugambage bamwishe, sibyo? Rugambage uburyo bamwishemo, icyo gihe twandikaga muri kiriya kinyamakuru, twese twashobora kuba tageti yo tuba si ukuvuga ko natwe turi bakamara, ariko natwe twashoboraga kuba twabigwamo, uri kubyumva? Igihe cyari kitaragera. Ubu dufite inyungu y'uko Leonard Rugambage yapfuye, uyu munsi abantu bakaba baramugize amateka, kandi uyu munsi yagombye kuba kiriho, wenda afite n'ibindi bintu akora byarateye imbere. Ko Leonard Rugambage njye ndamwibuka, yari wavuga ati no, ibintu byagenda gutya, twese dufite ukuntu tubyumva. Hari abanyamakuru benshi nagiye nkorana nabo, tukavugana derrière rido, inyuma y'irido, tukavuga tuti ibintu gutya, ariko ukabona nyine yagera ahandi ukabona handitse ibindi. Ibyo twese turabizi, izo game uburyo zageze iki. Ariko jewe je préfère yuko ndeba kwanza situation nkiniraho mu kibuga ndimo, none nkavuga nti nshobora gukomeza gukora akazi kanjye neza kandi ntibigire ingaruka. Kuko ntabwo nishimira kuba tubura abantu mu gihugu bashaka kuvuga ibitagenda neza bakabizira, nkuko abo ba Leonard Rugambage bagiye. Abantu ejo bundi twabuze Kizito, ntabwo ari umunyamakuru, sibyo? Twabuze abandi bantu benshi. So rero ni ibintu bibabaje, kuko ubu nagukubwira ahangaha hari inkuru nigeze kugenda mvuga, abantu bakambwira batari kubyo byarabaye. Nigeze gusohora muri sashize inkuru y'ukuntu ngewe ikamyo yajyanaga abantu mu gisirikare nayirukanse inyuma, ikagusiga bajya kubica, iyo kamyo irasiga ndanababara, ariko abo bantu bose nta n'umwe wagarutse. Rero izo nizo nkubwira, kuko naranafunzwe nzira ubusa, nanyuze mu bintu byinshi, ariko ikintu cya mbere ngewe nk'umunyamakuru ngomba kubanza kureba ni ukureba ko ndiho, kuko uyu munsi iyo mba ndi muri imageragere ntabwo nari kuba nsohora bombori, niko mbitekera. Bombori rero ibyo ngibyo ni ibyerekeranye, biterwa n'umurongo ikinyamakuru kiba kihaye, n'umurongo umunyamakuru yiha mu buzima bwe, akavuga ati ngewe wenda aho kuryamira ukuri nzaryamira ubugi bw'intorezo, cyangwa se undi akavuga ati aho kugira ngo mpfa none ahangaha nzapfa ejo. Reka ibyo ngibyo twe kubitindaho. Ni umurongo w'ikinyamakuru, ni umurongo w'umuntu ku giti cye, uko yumva ayobora ibintu, imyemerere ye. Burya harimo n'ibyerekeranye no kwemera, ibyo tuvuge ukwemera ntabwo ari ukwemera Imana. Ndemera yuko ibi ngibi bishobora gukorwa gutya, niyo naba igitambo cyabyo cyangwa yagira gute. Ibyo ngibyo biri muri rusange. Ahubwo nzagutumira nanjye mu kiganiro,
umbwira ukuntu uyu munsi wemera gukora itangazamakuru hanze utaguma mu Rwanda ngo urikorereyo ubundi wowe biterwa n'iki? nzitabira ikiganiro cya kandi nzagisubiza rwose nishimye. Reka rero bombori reka dusoze ikiganiro cyacu noneho akajambo mu rubyiruko nabonye yuko ukorana n'urubyiruko nubwo ntabwo ari umwanya wo kubivuga ariko ndabizi ko ukorana n'urubyiruko cyane ndetse ibiganiro byabo benshi bamwe ubigiramo uruhare mu kubafasha kubinoza kubitunganya no kubatera inkunga. Ni byiza cyane nanjye rwose ibyo ndabigushimira ahubwo nanjye nzajya nkwifashisha muri ibyo bintu byo kugira ngo wenda udukorere nka katuni gutyo cyangwa se udukore niyo bombori kuko wenda hari nk'ibintu tuvuga ugasanga ubutumwa bwacu ntabwo bugiye neza kuko twebwe turi mu rundi rwego ariko ubishyize muri bombori wenda hagati ya leta y'u Rwanda tuba twereka aho ibintu bitameze neza wenda ubutumwa bwagenda neza hagati ya opposition naho twihaye izo nshingano zo kubereka yuko nabo tutakwemera yuko twagenda kirongozi ngo tuzibone nk'uko FPR inkotanyi yabigenje ntabyo byagenda neza. Reka none nkubaza akabazo rero muri urwo rubyiruko urabona hari amaraso mashyashya mu itangazamakuru kuko turimo kuganira ku rwego nyine kuri ariko mu itangazamakuru twakwizera ko dufite amaraso mashyashya mu itangazamakuru sinzi niba ariko nabivuga ariko mbona amaraso mashyashya mu bijyanye na activisme yo guhindura ibintu bibera mu Rwanda kandi abantu bakoresheje imirongo y'itangazamakuru. Ndabisobanura mu rwego rwa politiki ubwo yego ndabisobanura kuko hari abantu ndagiye nkora mu buzima bwanjye ushobora kuba aranyiswe no ku umunyamakuru witwaga Amabirisi Sibomana. Nigeze gukorana nawe ikiganiro nko muri za 2006 2007 gutyo nyiri mu Rwanda niwe wambwiye ukuntu mu by'ukuri yatangiye itangazamakuru atari umunyamakuru atarize n'itangazamakuru kwa yarikundaga kumva ko agomba kurikora kandi akarikora neza akanambwira ati jewe naje gusanga itangazamakuru nyine ugomba kumenya umurongo urimo ariko noneho mu bihe turimo uyu munsi dufite abantu bashobora kuba bakora itangazamakuru nk'ibyo ngibyo ndimo kubwira jewe nagize amahirwe n'izitangazamakuru nanabona amahugurwa menshi mu bijyanye n'itangazamakuru ariko noneho uyu munsi hari abantu bakora itangazamakuru batarabyize bakoresheje imbuga nkoranyambaga kwa uyu munsi nibwo ziriho uko mu myaka 20 yashize ntabwo zari ziriho kandi noneho bagakora ibintu byiza. Ubwo rero mu gusubiza ikibazo cyawe ndagira nkubwire ko nk'abanyamakuru professionnel nawe ndabizi ko uri mu banyamakuru professionnel kuvuga ko bahari ku ruhande rwo mu Rwanda byo nta kwa maze genda ntabwo nabyemeza ariko hanze ahangaha ndabona icyizere cy'urubyiruko rushaka guhindura ibintu babinyujije mu buvugizi bakora bakoresheje imbuga nkoranyambaga. Ibi biganiro ubona byinshi binyura kuri YouTube binyura kuri za Facebook n'ahandi rwose biri mu murongo mwiza. Kuba hari urubyiruko rwarenze ikibazo cy'amoko ikibazo cy'uturere two mu Rwanda ikibazo cy'ibyabaye mu Rwanda bakavuga bati dukeneye kubaka u Rwanda rwiza u Rwanda buri munyarwanda yibonamo ahubwo twebwe nk'abanyamakuru yenda tumaze igihe mu mwuga jewe urabyumva nanabikubwiye yenda hari byo ngiramo contribution mu buryo butandukanye tugomba kubaba hafi kugira ngo tubahe uwo musanzu wacu niba hari ibidakorwa neza tukabafasha kugira ngo bikorwe neza ariko ndabona icyizere cyo guhindura ibintu bitavuze ko ari abanyamakuru bahindura ibintu ubwabo ariko urubyiruko ruratanga icyizere cyo guhindura ibintu haracyari imbogamizi nyinshi z'uko abari mu gihugu ntabwo bashobora gukoresha ubwo buryo kuko ababukoresheje byinshi barafungwa dusigaye twumva abantu baburirwa irengero ibyo ntabwo ari ibintu byiza hari abafungwa ejo bundi wabonye abanyamakuru bo mu Rwanda bafunzwe kubera ko bacishije ibiganiro bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga biriya byose ni ibiduca intege ariko ndabona icyizere ndabona umusanzu uri positive umusanzu mwiza mu bijyanye n'uburyo abantu batangamo ibitekerezo bakoresheje imirongo itandukanye
mu itangazamakuru ndumva ari gukenera bombori rero dushora ikiganiro cyacu ariko akanyuma ariko buri kantu ariko kose kaba ari akanyuma ni akanyuma rwose icyo kintu uzagishyira muri bombori ni akanyuma ako kantu rero bombori muravuga murakora amashusho ariko ndashaka kugaruka kuri ya speciality yanjye kwandika ntago ari inzitizi mu myaka izataha yuko iyo bombori amajwi nataboneka abana baziga gusoma no kwandika batazayibona. Ni ikibazo icyo kintu uvuze ndemeranya nawe ibintu bigenda byihuta kandi binahinduka cyane ikintu kijyanye n'imyandikire kigenda kimbabaza kuko mbona ko imyandikire igenda icika nahereye ku kinyamakuru nakubwiye wasisigaza ati twategeye tucyandikisha intoki by the way ntabwo yenda nabivuze ariko icyo kinyamakuru cyandikishaga intoki nkarara nandika amajoro nandika n'ikaramu ngashushanya nkagira gute kwandika numvaga bigira n'uyu munsi kwandika biracyandimo ariko mfite impungenge z'uko aho isi yerekera kwandika biri gucika ahubwo wa mugani gashyigikira igitekerezo cyawe cy'uko ibyo tuvuga ibyo byatubayeho twagombye gukomeza umugambi wo kubyandika kuko iyo ibintu byanditse biba byiza kurusha gusa nanone ntabwo mfite ubwoba kubera ko uko iterambere rigenda riza n'ikoranabuhanga naryo risigaye ryoroshya ibintu urabona nk'iki kiganiro tuvuganye ntabwo twacyanditse twagifasha amajwi niba ntibeshye ugiye kucyandika niba dukorana ikiganiro cy'isaha ushobora kucyandika ku mapaje yenda 200 n'urugero ubu rero hari uburyo bwo kubika ibitari inyandiko bakabika n'amajwi ahubwo icyo nacyo twagombye kugikomozaho mu gihe abantu batashoboye kwandika ariko ngashimangira nk'uko wari ubivuze kuko abantu bagomba kwibuka kwandika burya no mu buzima bwawe bwa buri munsi niyo wavuye kwa iwawe Semana ukajya gusura Karimunda ukajya gusura Sekamana wundi ugatakaza amafaranga bisi ikagucika burya ni byiza burya kubyandika nyuma y'igihe urongera ugaturuna page ukavuga uti kigiye ku itariki ibi byagenze gutya ariko nanone bitabujije ko niba udashoboye kubyandika ushobora kubifata amajwi kuko uyu munsi dufite telefone zifata amajwi zikora n'utuntu twinshi nibyo dusagasire umuco wo kwandika noneho atari no kuko urabona ko uyu munsi ngewe nk'umunyamakuru akenshi ari n'igihe bingora kuvuga inkuru zo muri 1950 byabaga mu Rwanda kubera ko uri wese azivuga ukwe ugomba kujya kubisoma ahantu yego urumva so rero kuba uri wese abivuga ukwe nta byanditse iyo ugeze muri ibihugu byateye imbere nibwo ubona ko bafite amateka amwe ntawe uzaza ngo akubwire ngo Ruganzu Ndori yabayeho iki gihe kiniki ngo aza akubwire ngo byagenze gutya ntawe uzaza ngo akubwire ngo muri revolution 59 ngo batwitse amazu ngo kubera gutya na gutya undi aza ngo akubwire ngo byagenze gutya ni byiza gukomeza umuco wo kwandika kugumana ibintu byatubayeho tukabivuga urumva kumva ko ibintu bigomba gukomeza ku ishusho yabyo byabayeho kuko iyo utivugiye amateka nta n'uyakuvugira noneho rero turarangije ntabwo ari icya nyuma ni umusozo ikiganiro cyacu ni ukuri kuri hanyuma noneho bombori yaganiriye n'ukuri kuri byadushimishije cyane icyo kintu nyine dusorejeho cyo kwandika ni ikintu gikomeye cyane ngiye nkomerejeho kubera yuko abantu benshi niyo wanditse inyandiko kuko mu kinyamakuru cyacu umunyamakuru nyine cy'ishyirahamwe ry'abanyamakuru bahunze bari mu buhungiro b'abanyarwanda bahunze bari mu buhungiro Association des journalistes rwandais en exil iyo umuntu twanditse nk'inyandiko abenshi ujya kubona bakanyandikira amagambo ngo ikiganiro kiri hehe kandi barabona yuko ari inyandiko ntago bagifite uwo murava gusoma ndagira ngo ngaye abakunzi bacu bacize kuri uwo muco wo gusoma bifite akamaro bitwungura byinshi hari ibyo dushobora kuvuga ariko iyo twanditse birushaho kuryoha birushaho no gusigara
hirya mu bwonko bwacu kuko uba wabyisomeye, ariko iyo bakubwira ni dukeya dusigara. Abaratini baravuga ngo verbe voluntas scripta manente, ni ukuvuga ngo amagambo arayoyoka aragenda ariko inyandiko zigasigara. Reka noneho dusoze ikiganiro cyacu rero, bombori naho ubutaha. Temana Tarisisi, reka gushimire cyane, shimire n'abakurikirana iki kiganiro n'abazagikurikirana, nongera gusaba abakurikirana ikiganiro bombori ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nka YouTube, rwose mujya muduha ibitekerezo n'ibyo mwumva twagombye kuzagaruka mu biganiro biri imbere. Ikindi mushobora no kutwandikira, mushobora kuyandikira kuri email yanjye, ni ijambo ryoroshye cyane, bombori ni ijambo rimwe @gmail.com cyangwa akadomo.com. Ubwo rero ibitekerezo byanyu rwose ndabikeneye. Ikindi ari nk'amadisikuru abantu bagiye bakora, kuko hari ibyo mbasha kubona byoroshye nyuze muri YouTube, ariko hari n'ibitaragiye kuri YouTube. Niba hari nk'ibiganiro byagiye bikorwa kera na kera ukumva byavamo bombori, cyangwa n'undi muntu utwumva, azamfashe rwose ajye binyohereza kuri uru rubuga mbabwiye rwa email, cyangwa wenda nabakunyireho turebe ko twabibyaza umusaruro kandi bifasha abanyarwanda. Hari amagambo menshi abantu bagiye bakoresha, ndibuka nigeze gutekereza kuzakora bombori rwose, kandi ntekereza ko itari kure yahuza nka Perezida Kagame na Habyarimana barimo bavugana rwose, kumva baracyocyorana, nkababwira nti murekera aho ngaho, nkamubwira nti ndagusohora nukomeza kuvuga gutya. So rero abantu badufashe, kuko ibi ngibi byubaka community. Ikindi abanyarwanda twakomeje kumva buri gihe amagambo akakaye, dukeneye no kumva amagambo aryoshye, amagambo atuma umwenyura, amagambo atuma useka, amagambo atuma abantu basubiza ubwenge ku gihe. Murakoze mwese rero, mwari muduteze amatwi muri iki kiganiro ukuri kukuri na bombori. Reka noneho mbabwire ngo nakagaruka, bombori y'ubu utashobora kuzaza noneho ari ukuri kukuri na bombori. Il ne faut jamais baisser les bras. Les tentations et les provocations sont des pots de banane sur ma route. Humiliation, c'est tribulation, funeste équation. Les tentations et les provocations sont des pots de banane sur ma route. Humiliation, c'est tribulation, funeste équation. Mon père avait raison. La vie est un combat, ma maman avait raison. Il ne faut jamais baisser les bras. Mon père avait raison. La vie est un combat, ma maman avait raison. Il ne faut jamais baisser les bras. Les guet-apens et les bombardements, la terre est sans lumière. Les armements depuis 2000 ans rendent la vie amère. Les guet-apens et les bombardements, la terre est sans lumière. Les armements depuis 2000 ans, sauver les enfants. Mon père avait raison. Mon père avait raison. Mon père avait raison. Mon père avait raison, il avait raison. De Sarajevo à Mogadiscio, escale à Soweto. Quand grondent les bombes, les larmes tombent sur les catacombes. De Sarajevo à Mogadiscio, escale à Soweto. Quand claquent les bombes, les larmes tombent et c'est les catacombes. Mon père avait raison. Mon père avait raison. Mon père avait raison.
traverser l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Celui qui n'a pas traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Méfie-toi de la cocaïne, car ça peut vraiment te nuire. Méfie-toi de l'héroïne, ça peut te rendre complètement débile. Méfie-toi de la marijuana, car tu auras des trous de mémoire. Protège ta vie sexuelle. Prends tes capotes.